Yesu ashimwe. Ya, muri iki gicamunsi mbanje kubasuhuza abankurikiye bose, Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ryiza riri kunezeza, kandi nawe ubwawe rinezeza umutima wawe, kuko nanjye riba ryamfashije, nkumva yuko namwe nkwiriye kuribafashisha. Imana idufashe kandi Imana iduhe umugisha. Intego y'iri jambo iravuga ngo naho hari ibyaba byarenze inkombe ku maso y'abantu, ariko imbere y'Imana ntabwo byarenze inkombe. Tugiye gusoma ijambo tugiye gusanga muri Yobu ibice 14 umurongo wa 7. Erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka, kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome. Imana idufashe. Iri jambo riravuze ngo hariho, cyangwa se erega hariho ibyiringiro by'uko igiti cyatemwe cyongera gushibuka, kandi iyo gishibutse kikamera amababi y'ibitontome. Uyu mugabo Yobu yari umukiranutsi w'Imana, ariko ageragezwa n'umwanzi, ageragezwa na Satani, ariko Imana ibwira Satani ngo nubwo ugiye kumugerageza, ngo uhaye umubiri we, ariko ubugingo bwe ntabwo mbuguhaye. Haleluya! Satani aragenda aramugerageza, agera mu bye, yinjira mu bye, ubutunzi buragenda, abana baragenda, imiryango iragenda, ndetse no ku mubiri we ubwe birahagera, atangira kugwara ibibembe, akishimisha ururyo. Twarabibonye ku bantu tujya dusoma ibi byahumetswe n'Uwiteka. Uwo mugabo arangije, umugore bigera amubwira ngo ariko ubundi iyo Mana wayihoreye? Yobu wabivuga neza, aravuga ngo ntabwo nzayihorera, gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Haleluya! Noneho Yobu bigera igihe aravuga ngo agira ibyiringiro muri we. Ikintu cya mbere, nawe banza ugire ibyiringiro muri wowe. Gira ibyiringiro, wumve yuko nta cyarangiye ku buzima bwawe. Gira ibyiringiro, wumve yuko byose bishoboka. Yobu abivuga neza, aravuga ngo haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyongera gushibuka, kikamera amababi meza kandi y'ibitontome. Haracyari ibyiringiro yuko ibyawe byanyazwe byagaruka. Haracyari ibyiringiro yuko amahoro wabuze wayabona. Haracyari ibyiringiro yuko nubwo wagiye mu byaha kenshi, ariko wakongera ukagarukira Imana ikakwakira. Haracyari ibyiringiro yuko nawe waba mu mubare w'abana b'Imana. Haracyari ibyiringiro by'uko Imana yakubona neza. Ndagushishikariza, nanjye nishishikariza, nkubwira ngo wivuga ngo byararenze, wivuga ngo byaracitse, wivuga ngo birarangiye. Weho hagarara usenge, hagarara wizere Imana ishoboye byose kandi ifite imbaraga. Ntanze urugero nk'uru nguru: birashoboka yuko waba warabaye mu byaha cyane, ugatinda mu byaha, ukavuga ngo ngewe ntabwo bigishoboka yuko Imana yanyakira, ntabwo bishoboka yuko Imana yambabarira. Ariko ngiye kukubwira ngo haracyari ibyiringiro yuko Imana yakubabarira. Ushobora kuvuga ngo ubukene bwaranyishe, nambaye ubusa, abantu ntibakingiraho, nta kazi ngira, muri make inshuti zanshizeho. Haracyari ibyiringiro by'uko igiti cyatemwe cyongera gushibuka. Hari ibyiringiro by'uko ibyo byawe byanyazwe byagaruka. Yobu byagenze bityo, inshuti zimushizeho, imiryango imushizeho, ibibazo bibaye byinshi, ariko akivuga ngo kwizera kwanjye ndagukomeje, Imana imugirira neza, Imana ibana nawe, irongera iramukiza. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo imukubira ku bindi yari afite. Bishatse kuvuga ngo nta hanyuma y'Imana, nta hanyuma. Tubwirwa neza ngo na hanyuma ya zero Imana irakora. Haleluya! Na hanyuma ya zero niba Imana ikora, witinya, wigira ikibazo, emera neza yuko Imana izakugirira neza, kandi nta hanyuma ya zero Imana ibasha gukora. Rero wivuga ngo abantu baravuze ngo birarangiye, ku maso yawe wivuga ngo birarangiye. Imbere y'Imana ntabwo birarangira, imbere y'Imana ntabwo biracika. Haracyari ibyiringiro by'uko Imana yakugirira neza, haracyari ibyiringiro yuko Imana yabana nawe, haracyari ibyiringiro yuko wagarurirwa amahoro wabuze, haracyari ibyiringiro yuko ibyawe byanyazwe byagaruka, haracyari ibyiringiro yuko akazi kaboneka, haracyari ibyiringiro yuko amafaranga yaboneka, haracyari ibyiringiro yuko wababarirwa ibyaha byawe, haracyari ibyiringiro yuko ibyo ubona bidashoboka bibasha gushoboka. Bwira uwo mwanzi uguca intege, bwira uwo nguwo ukubwira ngo byararangiye, umubwire ngo tuza, Imana nkorera na hanyuma ya zero ibasha gukora. Na Yobu yababwiye neza, arababwira ngo haracyari ibyiringiro, Imana yanjye ntabwo nzayihemukira, naho itakora none, ejo izakora. Rero nawe menya yuko Imana yatabaye Yobu, nawe itabura kugutabara. Ngiye kukubwira ngo niba byarenze inkombe ku maso y'abantu, imbere y'Imana igambiriye gukora kandi. Gambiriye kurema. Niba ugize icyifuzo cyo kumva yuko hari ibyo wari warashyizeho iherezo, uvuga ngo ibi ntabwo bigishobotse, uvuga ngo byararangiye, ukaba wumvishe neza yuko hakiri ibyiringiro by'uko wakongera ukaba umuntu muzima, by'uko wakongera ukagubwa neza, ibyo byiringiro ukaba ubifite, ukaba wumva ko byongeye kugaruka, tugiye gusenga n'Imana, ubwira Imana mu mutima wawe ngo: "Mana, hari ibyo nari narashyizeho iherezo, hari ibyo nabonaga bitashoboka, hari ibyo nari nararangije guciraho iteka, ariko ijambo rirambwiye ngo haracyari ibyiringiro by'uko igiti cyatemwe cyongera gushibuka." Ngiye gusenga Imana, ubwira Imana mu mutima wawe ngo haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro, wongere ubyirememo. Nubyiremamo, Imana irakugirira neza. Nubyiremamo, Imana irakubanira kandi kubera Imana kandi kubera umutabazi. Haracyari ibyiringiro. Rero tugiye gusenga n'Imana, ubwira Imana ngo: "Nubwo ibi ngibi nabishyizeho iherezo, ijambo rirambwiye ngo haracyari ibyiringiro." Wumve yuko ibyawe byanyazwe byagaruka. Imana igufashe kandi Imana itugiriye neza. Reka dusenga Imana. Imana y'amahoro, Imana yo kubahwa, Imana ishoboye byose, Imana iri hejuru y'amajuru yose, muri aya masaha, muri gicamunsi, ndaguhamagaye, ndakwinginze. Ubwoko bwawe bwumvishira ijambo, ubwoko bwawe buri bumvira ijambo, niribafashe, ribigire aho ribakura, rigere n'aho ribashitsa. Ayiwe, Yobu umugore we yaramubwiye ngo iyo Mana yihorere, ariko ahagaze mu kwizera. Haleluya! Aravuga ngo: "Kwizera kwanjye ndagukomeje." Nanjye ndasenze, abari barumvishe ibyabo byararangiye, abumvishe ko batazabona urubyaro, abumvishe ko akazi batazakabona, abumvishe yuko ubugingo batazabubona, abumvishe yuko batababarirwa, ndasenze kugira ngo wongere ubarememo ibyiringiro, kugira ngo wongere ubagirire neza, wongere ubagarukeho, wongere ubagaruke nk'uko wagarutse kuri Yobu. Mpamagaye Imana rero ngo ibane nabo, ubagirire neza, babere Imana, babere byose. Yewe Nyiringabo Imana, bagirire neza, ubabere byose. Ubwo uzabikora tuzagushima, ubwo ubashyizemo ibyizere n'ibyiringiro turagushimye. Komeza ubane nabo, komeza ubagirire neza. Niko nsenze, niko nizeye. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kirisito n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bikomeze bane natwe none n'iteka ryose.